nongeye kubasuhuza mbashimira kandi mbifuriza ibihe byiza n'ubuzima bwiza. Uyu munsi rero mu kiganiro cyacu cy'uno munsi turarebera hamwe ukuntu wakoresha ikirayi nk'umuti mu kwivura igifu ndetse n'izindi ndwara zose zijyanye n'igifu. Ikirayi rero ni ikiribwa kizwi na benshi ndetse gitekwa na benshi mu buryo butandukanye, ariko no munsi turarebera hamwe ukuntu twagikoresha nk'umuti mu kwivura igifu n'izindi ndwara zijyanye n'igifu. Mbere na mbere reka tubanze turebe intungamubiri ziri mu kirayi. Ikirayi gikungahaye kuri vitamine C ndetse vitamine B1 ndetse B2 na B6, kandi ikirayi gifite proteine, carbohydrates, calcium, phosphorus ndetse magnesium, kandi ikirayi gifite potassium. Ikirayi rero ubusanzwe kivuga ko ari inshuti y'igifu, akaba ariyo mpamvu nawe wagikoresha mu gihe cyose ufite ikibazo cy'igifu, indwara zose zitandukanye z'ibifu. Ikirayi rero ubusanzwe gifite alkaline. Alkaline igeze mu nda cyangwa se igeze mu mubiri, neutralizing acide ziba ziri mu mubiri. Iyo wakoresheje ikirayi rero nk'umuti uri kwivura igifu, neutralizing acide igifu kiba cyakoze, bityo bigatuma igifu cyawe kigubwa neza. Reka rero tukwereke ukuntu wakoresha ikirayi mu kwivura igifu. Ukuntu wakoresha ikirayi ndababwira uburyo bubiri. Uburyo bwa mbere ni ugufata ikirayi ukagihata ukagikuraho igifu. Ushaka gukoresha ikirayi kimwe cyangwa se ibirayi bibiri bitewe na quantity ushaka gukoresha, maze cya kirayi wamara kugihata umaze gukuraho uruhu rw'inyuma cyangwa se ibishishwa by'inyuma, ugashyira muri kara kamashini gasya kakagisya neza, maze ugakora umutobe n'uvuga ngo uba wongeyemo n'utuzi kugira ngo ubone umutobe uhagije. Maze wamara gukora uwo mutobe, n'uvuga ngo uwo mutobe wakoze uwunywa buri munsi mbere yuko hari ifunguro ufata. Imba ufata ifunguro rya mu gatondo urabanza ukanywa wa mutobe, ndetse n'ifunguro rya saa sita mbere yo kurifata ukongera ukanywa wa mutobe w'ibirayi wakoze. Uyu mutobe ikikora kubera ko ikirayi gifite alkaline, wa mutobe uragenda ukamitralizinga aside zose ziba ziri mu mubiri ndetse no mu gifu, bityo bigatuma bwa burwayi ufite butuza ndetse bukageraho bukanakira. Ikitonderwa ntabwo ari ikintu ukora umunsi umwe, ahubwo ni ibintu ukora buri munsi kugeza aho wumvise igifu gikiza cyangwa se ibyo bita amagases nabyo byoroshye. Ubundi buryo bwa kabiri rero ni uburyo ushobora gukoresha ikirayi nanone wivura igifu, ariko noneho ubu ntabwo ugisya, ahubwo ufata ikirayi ukacyoza neza, wamara kucyoza neza ukagikata udakuyeho ibihu by'inyuma, wamara kugikataguramo udupande cyangwa se uduce ugashyira mu gakombe k'icyuma, maze ugashyiramo amazi ugapfundikira bikarara. Byarara iyo ubyutse mu gatondo ufata cya gikombe kirimo amazi n'ibirayi ukanywa ya mazi mu gatondo. Aya mazi uyanywa rimwe ku munsi. Ibyo nabyo ya mazi wakoze aba arimo alkaline. Ya alkaline igenda mu gifu ikagufasha bigatuma igifu cyawe kigubwa neza, maze kigira ibihe byiza, maze za ndwara zose z'igifu watakaga zikagenda zigabanuka ndetse zinakira. Irindi banga rero riri mu birayi abantu batari bazi nuko burya ikirayi ku bantu basobanukiwe iby'imiti, nuko burya umuti bita
benzodiazepine. Iyi ni imiti ikoreshwa mu gusinziriza abantu, harimo umuti nka diazepam. Nuko iyi miti burya iva mu kirayi, ni nayo mpamvu rero bavuga ko iyo umuntu akoresheje kirayi cyangwa se yariye ibirayi cyangwa wanyweye umutobe w'ikirayi, igifu cyawe nawo cyo kiratuza. Na mu buryo bworoshye navuga kiraryama nacyo kigatuza, bityo zangaruka zose wagiraga zo mu gifu, gifu kikurya, wumva harimo ibintu bitameze neza, kubera iyi component irimo nayo iragenda igafasha igifu maze igifu kigatuza. Aya rero ni amabanga ari mu kirayi mutari munsi. Mbabwiye rero uburyo wakoresha mu kwivura igifu ukoresheje kirayi. Ndagusabye rero ngo ubumenyi wumvise uno munsi ntubwicarane, ahubwo ubusangize n'inshuti n'abavandimwe. Ibi ntabwo ari ibintu bisomwa gusa mu gitabo, ahubwo ni ibintu ndetse tuba dufitiye ubuhamya, kuko hari abantu b'abavandimwe tuba tuzi twarangiye ino miti kandi ikabafasha. Nawe rero ushobora kugira uwurangira, ndetse ushobora no gufata iyi video ugasharinga ku nshuti n'abavandimwe bafite ikibazo cy'igifu. Indwara zose z'igifu zitandukanye ushobora kuzivura ukoresheje ikirayi. Ariko rero mu buryo bwo kwivura igifu, nuko hari ibindi bintu ukwiriye kureka. Ushaka kumenya byinshi, ushake video twakoze ijyanye n'indwara y'igifu. Murakoze rero, mugire ubuzima bwiza kandi mugire ibihe byiza. Shalom shalom, naho ubutaha.